Tinze sukwaba yaturetse ahubgaba girango arebe urukundo abantu tumukunda ahari dukwiye kumari gihe gito tubabazwa nibitugerageza kugira ngo kwizera kwacu kugaragare ko kurusha izahabu igiciro kugeragezwa kwacu kutwigisha kwihangana no guca bugufi nyuma yo kugeragezwa tuza ibyiza twasezeranijwe ibigeragezo burya nibyo kurya by'umugenzi wese uri mu rugendo ni ngombwa kubicamo Imana irebe kwihangana kwacu kose uramenye nshuti burya ntukinube umunzani wawe ntuba washyitse iyo ni garamibura ngumunzani wawe uburinganiye kugeragezwa kwacu kutwigisha kwihangana no guca bugufi nyuma yo kugeragezwa tuzahabwa ibyiza twasezeranijwe ibyiza twasezeranijwe ibyiza twasezeranijwe